Bumvaga igomba abantu ari we wari ukwiriye kuba waririmbana nawe cyangwa ari ufite igitekerezo ukavuga ngo njyewe ndirimbanye na Butera Knowless cyangwa se n'ingabo cyangwa n'abandi nibyo byari kuba bigize ni ukuvuga ngo impamvu igomba abantu numvaga ari we ntabwo numvaga ari we ahubwo yari kuko njye nari nahuye na Igor duciringa mbere y'uko aho guhura kwa Loki na Kenny urumva rero kuba nari nahuye na Igor ari we twabivanze hari hasigaye ko bamanije n'abo bahura urumva nawe twari kwita tugenda ngo twisubire ngo ya ngo dushaka Knowless kandi ari Igor watumye hagiye kuba icyo kintu kabisa ntabwo byakoranye se kuki Loki Entertainment yicaye kina music yicara baravugana ibiganiro barabihuza ariko Papa Drip ufata itsinda ngari rya Kina Music rifite studio nzizi toroshye ushyira kwa Element kuki wahisemo kubajyana kwa Element nakuvuga ngo utahize muri Kina Music njye nawe ndi gukora album yanjye twa South Africa so rero ni Element producer kwiko rero urumva ntabwo twari kwita tuvuga ngo tuyijyane Kina Music kandi ubundi niyo projet baje kuririmba mwari iri so rero twabumvishe projet bumva ni nziza baravugana hari cyane Kiremete ni producer mwiza afite imikoranire na Kina Music na Kema ntabwo rero Kema ari kuvuga ngo ya yaravuze nabi cyane nuko batuvuga produit nziza nzima hanyuma turagiye ku ndirimbo murumvikanye mugiye kwa Ele mugezeyo mutangiye ku recording igitekerezo wari ufite indirimbo yanditse cyangwa mwayihimbiye muri studio uratubwira tutubwira ubwo n'imbeba izina ukuntu byaje kuvuga ngo igitekerezo cyo gukora indirimbo yitwa imbeba nende gukora album yanjye yitwa South Africa album ndi gukora so rero iyo South Africa album yanjye iriho ya masterengi najyaga mvuga mu ma interview cyangwa nda kuvuga muri iyo masterengi rero hari hariyo ya lesore nakunda kuvuga ati runaka ni imbeba lesore so urumva nayo yagombaga kuba imwe mu ngoma iri kuri album so rero narabikoze indirimbo ndayikodinga noneho hasigara umwanya wa Carlos turi cya tuvuga ni nde wajya muri uyu mwanya urumva twe dufata abantu tukavuga nk'uko nafite Blaise waje ukatwumvira indirimbo dukoze utari umuhanzi mugenzi wacu icyo gihe twafashe yadutumira iyi ndirimbo narayinkoze kuri mbogutukuye abudomu
avuga ati bora ni sawa ariko igiye mu gore mabano ya sawa kushaho urumva ni waduhaye bya igore mabano igore ntabwo twari tuziranye cyane twavuganaga biraho so yagahita duza kamana bafite indirimbo nziza uyumvisha wayikomuka bafashe bwo turacerenga arayibavuga habeho kugura kwa management noneho dukora management zirahura igore azashyira mu kanasi na kiriya gitero cye irasohoka Bro, hari ibintu bita giti mu muziki zirimo nyine ziranzanga ariko se wowe igoma abantu naka giti wa baramenyemo kuri umwana aho bakire iryo fungo nyine nyuma yuko yagwa bahuje yemere no kujya muri hiti nyiriya cyangwa nawe yahise ayikunda nta gice yamenye no kuvuga ngo kenda music ku nimeze ni profession ntabwo ari za rebo zifata umuhanzi ngo muwe mwakwitirigira ku giti cyane ko ngo ntabwo icyo baba bagamije ari amafaranga yo kumwakorana ahubwo baba bagamije ko mwakorana produit yazamure izina ryabo nawe mwakoranye bikageraho bikugeza so niyo mpamvu babanje kuvuga ngo twumvishe projet yanyu tukayumva bakayumva kandi projet twabafashe nta giciro rero bari gushyirayo basaba igiciro ntabwo byari gusaba Paul kajya guhura na firime ahubwo baravuze hagiye duhure twicare turebe iyo produit turayitaho dusohoke imeze neza inagereka niyo mpamvu nta mafaranga baduciye icyo badusabye ni ugukora ikintu cyiza tukanacyita ni byiza cyane reka tubanze twirebera imbeba ni igomba abantu nyine na papa cyangwa se umwana wo mu bakire nk'uko muri kubyibonera nuko yambaye ibingibi wenda tuza no kureba no kumwita ariko ibi bintu biranabyibushye urabona bisa neza umwana wo mu bakire ni papa cyangwa nyine ariko mwana igomba abantu ni imbeba cyangwa se ni suri reka tukarebe duhite twigarukira muri the play tunamubaza byinshi cyane se no entertainment bimeze gute ubundi nateganya kuva muri byinshi tugiye kumubaza Jacob na Blaise na DJ Colombe Tresor wowe rero buri bintu byo mu nzu cyangwa cy'abana n'ababyeyi umwana wo mu bakire ako ubundi umwana wo mu bakire reka ngaruke kuri iryo zi kubera icyo umwana wo mu bakire ni ukuvuga ngo twebwe dukunda gukora ibintu byankuraje abantu tukazana nyine uburyo twaremamo abantu icyizere iyo nambaye branding yandikaho nk'umwana wo mu bakire ntabwo mba nshaka kuvuga ko ndi umwana wo mu bakire ngo niyemere kuki ahubwo mba nshaka kukwereka ko mfite iyo spirit yuko naba n'umwana wo mu bakire nubwo ntari we cyangwa se maybe utari we ariko ushobora kugira kuba byonyine ufite iyo spirit yuko waba umwana wo mu bakire ni izindi courage rero njyewe mfite n'amahirwe yuko wenda ndi umwana wo mu bakire rwose ibyo bintu mbibona nko muri primaire shaho ngo ariko twirataho kuko ari uwo mu bakire kandi ikindi impamvu iyi brand yaje ku gitekerezo cy'umushiti wacu bita Jean Marie Microgene hari ukuntu abana bo mu bakire baba batari proud yuko ari abana bo mu bakire bashaka kubyihuta bashaka kubyikuraho bavuga ngo uriya mwana wo mu bakire ngo wapinga ibiki niba uri umwana wo mu bakire nyine ubibona bimubabaje ni iki n'iki byabimubabaje ngo birakubabaje se niba ndi umwana wo mu bakire kuko nyine hari ukuntu ubwira uriya muntu ngo uriya mwana wo mu bakire akaba arabyihakane kuko bavuga ngo abana bo mu bakire baba baratese baragize ute niba se ariko imana yakureye kabisa niba ariyo wavukiye bro reka twigendere Rock Entertainment kugeza ubu uyu munsi niyo lebo urimo ariko se mumaze kugira abanzi bangahe ko kugeza ubu ari wowe tumaze kumenya cyangwa se n'ibihe byiciro bindi mwaba mufitemo abantu banyemana kuvuga ngo Rock Entertainment urumva navuga ngo ni lebo nini ingari usibye kuba ifite abahanzi ifite abasobanuzi ifite abahanzi ifite abakina movi abafite abafotozi ba Kadafi ifite abapampe benshi niyo lebo ifite abapampe benshi mu gihugu mu Rwanda no muri East Africa ifite abapampe benshi ku buryo dushaka gukora inama tukuzuza sare ubwacu ariko yego kuko ifite ingeri nyinshi cyane ifitemo kategori nyinshi RA so rero ku kijyanye n'abahanzi magingo papa cyangwa hari n'abandi mugiye kubona vuba ariko batarashyira hanze ariko barahari kabisa hanyuma uranezerewe kuba uri muri RA cyangwa uba ubona nyine mu minsi iza uvuga ati imana ni intezi indi ntambwe nzahita ngemba pepe nijya muri kino muzi ntabwo navuga ngo hari aho nifuza kugira nkita mva muri lebo cyane ko twe uburyo dukorana ntabwo dukora nka lebo ahubwo dukorana na famiye ntabwo ruki dukorana nk'aho ari manager wanjye gusa ahubwo dukorana nk'aho ari brother wanjye mukuru
bitandukanye n'uko wabana n'umuntu ari manager mupfana ko mujwe nako kazi mbere yuko mpura nawe muri bya music twabanje kuba abavandimwe before so rero ntabwo twe duhujwe n'uwo mufongo n'iki oya duhujwe n'ubuvandimwe cyane niyo mpamvu yo ntabwo watumuvandimwe uko wageze hari niyo mpamvu ibintu byacu tubikora nka family kurenza ko twabikora nk'akazi gusa Uyu munsi hari ubutumwa nakiriye nise mbyibuka bwawe hari umuntu nari napostinze aravuga ati egwana umutubwire ko nyine yabigeze ati twatangiye tubona nyine ari ku bateno hari umugani wabo ari ku bungu aho bigeze ari kuririmba birimo neza nyine kipira ngo n'ubutumwa nabonye nyine bwari bwiza kandi nabwo ugomba kumenya no kuvuga ngo byatunguye abantu benshi ukuntu naje uyu mwaka naje ndi umuntu ufite gutwika cyane kurenza kwita nkura cyane ariko njye nari mbizi ko mfite ibikorwa muri studio kuko ni album twari twarayitangiye ariko n'ubundi uko nari narakoze album before cecetse ndavuga ngo reka mbanze mvuge nimara kuvuga noneho album nzayiza mbese ubu ntukivuga ari nawe ndawitonze urabona ariko ko byahinduye ishusho biri mu bikorwa mu magambo ibikorwa biravuga kurenza amagambo kibyagiye rero amagambo yarutaga ibikorwa kabisa papa cyangwa uko kugeza ubu ngubu batubwiye abantu mufite muri Loki Entertainment ariko se ibikorwa bigiye kuza tubitegereze mu gihe kingana gute nyuma y'imbeba uri kumwe n'icyamamare mabona ni ukuvuga ngo twebwe gahunda dufite ntabwo uhagarara dufite urumva nabanje negura album iri form muri store mu by'umweru bibiri murabona indi audio na video biri hanze producer ari element nyine audio nziza na video nziza nayo izabiriho korabo y'umuhanzi nawe ufite one m views kuko album yanjye condition kugira ngo umuhanzi aririmbemo kuko afite indirimbo ifite one m views kuri YouTube niyo condition kugira ngo Pabo ongaba ari benshi bisigaye byoroshye. Bruce Melody kugira ngo ukorane nyine muri none mugiye kutuzanira byasabye iki mwana. Ni uko yabigiye bise. Nabyo mvuze de no. Oya kuko wazi wagize izo views. Ari umwe abandi wasagagara iki. Oya ni benshi mu bantu bagize 1M. Ariko Melody mvuge mukomoje no nuko nzika ariyo muhanzi we shuti ya Loki Entertainment jane. Ariyo mupande muhorana cyane kurenza abandi. Ahubwo se Loki ameze ate bro? Loki ameze fresh. Arimo kana marya. Nubunje tumaje kubona. Maze kubona nayo. Na utumwe ya gwese ngo genere na abantu. Utumwe ya maye no kubwira abakunzi ba Loki Entertainment ko tubashimira cyane ku buryo badushyigikira. Tubabwira ngo bakomeze badukunde bakurikira ibikorwa byacu yaba izo filime z'agasobanuye yaba imiziki tubaha. Ikintu ari kubasezeranya ni uko ntabwo dufite guhagara. Yego iyo niyo gahunda dufite. Kabisa no gusa za Afrika. Umwamikazi wa Togo we nsamiza. Umwamikazi wa Togo Zaitsev amaze iminsi n'ubundi atari mu gihugu. Abaje gushakisha ugana ari hanze. Akameze fresh. Aze swing wa meze. Ariko I have a big probe. Mbere yuko tukumenya wari papa drip ucuruza ibyangu. Kuri ubu ngubu uracyacuruza ibyangu. Cyangwa isubishyira ku ruhande avuga ati rero nongeye ngomba bagomba kubizana nkambara rundi nkajya muri studio. Mbere nabikoraga cyane ari byo mu mwanya cyane so ubu ngubu rero nsigaye mfite n'izindi nshingano za studio cyane za promotion ibyo bihangano z'andi ma contract tuba turi kudiringa ntabwo store yavuye ahubwo njye sinkiba ndi kuri store you know nabaye boss nsigaye mfite abapampu babahari umwana w'umubakire nyine none se ubona wenda turasoza ariko tubayibuka ubona ari iki kintu cyatuma uva muri Loki Entertainment mukaba mwahagarika imikoranire rimwe na rimwe ukanajya n'ahandi cyasuka n'ikorana mu giti cyawe cyangwa ikintu cyatuma udakorana n'indi lebo iyo ariyo yose ikintu cyankura muri Loki Entertainment ni kimwe cyonyine urupfu ubundi nkihumeka nzaba ndi zaburi nonese kari abavandimwe ariryo jambo Harmonize yigeze kubivuga ari muri WhatsApp ariko twaje gutungurwa n'uko Harmonize yagurishije inzu zigera muri ebyiri amamodoka kujya wishyure umwenda arabiremo Diamond Platinum uyu munsi Loki kirabira nyaramutsa kubwiye ati banyishyura miliyoni esheshatu kugira ngo uve muri lebo papa cyangwa yabigenzu nk'umwana wo mu bakire ntabwo yaba yari amafaranga menshi ariko nzi ko atabitekereza cyane ko uburyo twe tubanye ikintu kimwe kigwa kigomba kudutandukana ni urupfu rwonyine kabisa lebo yacu niba ubizi nta mupampu uzumva ngo yavuye muri lebo kubera ni abakobwa mugira muri lebo yanyu
aya ubu ntabwo navuga ko barimo biro official ariko baba bahari nyine bagaragiye abapanga yaho n'iki n'iki bivuga ngo mu misiri imbere muzatwerekana aho bakobwa nyine ya biri muri gahunda urumva gender niba haraje gender no muri lebyi bigomba kugaragara si ukuvuga ko idahari kuko baba bahari bafashwa ni ukuvuga ngo RI hari n'abahanzi baba batarimo ariko ibafasha ku ruhande bisa n'abakobwa barimo rero mu bifasha ku ruhande ariko batarimo indani nk'uko ngendera alright papa cyangwa reka tugushimire mu byumweru bibiri harya sibyo tubwira ni ukuvuga ngo ku itariki byibuze ya mbere z'ukwa 12 urabona audio na video nshya uburyo twinjira mu minsi mikuru tumeze neza kabisa minsi mikuru minsi mikuru murayinjiramo mufite hari n'indi ya Christmas hari indirimbo nzaha Boxing Day nzaha Boxing Day nzaha gift abantu bakubwira nashobora kuzaba bafite ubukwe nubwo bizamushimisha ntoya wowe ibyo byari papa cyangwa urakoze cyane kwitabira byari ubu ubu rafite ubukwe ntabwo bivuze ko ari ubukwe nubwo nzambara hanyuma tubwira abantu ko tubibutsa ko ikinyobwa cyiza cyangwa se biya nziza muri ubu ngubu uri umusirimu uri umwana w'umubakire ebona kodizi kodizi kabisa bafite na energy drink bafite n'utu energy drink ngira ngo yanyarukira hano umuntu akoka fi hano muri tedemil akaba harimo ibyo kunywa byiza cyane ngira ngo wenda abana bo mubakire bose abana bo mubakire ngo baragiye na Loki Entertainment yose asante cyane papa cyangwa ndizera ko ibyo utubwiye nyuma y'ibyumweru bibiri tujye kubona ibihangano bishyashya twebwe the play irakomeje reka turebe imbeba duhite tugaruka kwanza tunababwira ukuntu umunsi ugiye kugenda kuri uno munsi turebe aka mix ka DJ Colombe gatoya tunakomeza nyine tuva mu bwiza tujya no mu bundi stay tuned